Reka mbasubize inyuma gato. Amateka avuga ko Nyanza uretse kuba igicumbi cy'umuco, ahubwo ngo ari na hamwe mu hatangiye gukinirwa ruhago mbere y'ahandi. Hari ku ngoma y'umwami Rudahigwa, aho habaye ikipe yitwaga Amaregura, aya akaba yari yarashinzwe n'uyu mwami waje mu Rwanda mu gihe cy'ubukoroni. Ngo yaranezerwaga cyane iyo yabonaga atambaza umupira, ndetse atangira kuvugana n'ababiriga uburyo bazabonerwa ibikoresho bigezweho. Uyu ariko yaje gutanga bitunguranye, bituma ino kipe izimira burundu nk'uko n'ingoma ya cyama yarimo igana ku musozo. Aha ariko ngo abanyenyanza hanyuma baje gusanga ubanza ruhago barayereje, niko gushinga ikipe y'umupira w'amaguru ya komine ya Nyabisindu yagombaga guhatana n'andi makomine yari agize urwa Gasabo icyo gihe, aho yambaraga imyenda y'icyatsi n'umukara. Iyi ariko ngo niyo yaje kubyara Rayon Sport mu mwaka w'1965. Yabanje gushingwa n'aba fonctionnaire bakoraga muri Cour Supreme, kuko mbere yaho hari ikipe ya komine yitwaga Nyabisindu, noneho baza gushinga Rayon Sport yitwa Nyabisindu iba isenyukira muri Rayon Sport. Abo bafonctionnaire bamaze kuyifata, harimo umugabo witwa Murego Donat niwe wayishinze, umupadiri wo muri College Christ Umwami witwaga Chanoine Ernot, uwo niwe watangiye. Izina Rayon Sport rikomora ku muzungu witwaga Chanoine Ernot, akaba yari umupadiri wo muri College ya Christ Umwami Nyanza. Niwe rero waritanze, niwe waripropoje muri asamble ya Rayon Sport bwa mbere, noneho rifatwa gutyo. Rayon ni ukuvuga ni umurase w'izuba, noneho hakaba Rayon Sport. Sport niyo mpamvu ubona Rayon Sport haba hariho S inyuma. Yari kuva dusanze ikipe ifite ayihure n'umwami, reka tugume ibwami. Hambere habayeho umugabo witwaga Ntambabazi, uwo yari umuzigaba akaba umutezi w'inyamaswa imuzaza akazijyana ibwami, cyane cyane iz'ingwe. Uwo mwuga umwami Semugeshi arawumushimira, bituma amugororera amugira umunyamuhango wo gutora impu z'ingwe. Uyu amaze gutanga ariko Ntambabazi yari akiri umutoni, haje kwima Kigeri Nyamuheshera, yima Ntambabazi amaze kuba umusaza, nanone agumya gutora izo mpu z'ingwe, ariko ubutoni buragabanuka. Bene wabo babonye ko atakiri umutoni bajya kumuhakanwa ibwami, bashaka kugabana ubutware bwe hamwe n'inka z'ibiti yagabanye, hamwe n'ingororano yahawe. Batangiye kwanga kujya bateka kugira ngo Ntambabazi nabo urimo zo gutora ibwami bizamuviremo icyaha cyo kunyagwa. Nuko kuva ubwo Ntambabazi yababwira bakabyanga. Impu zimaze kubura ibwami baramutumira, baramutonganya, bamubaza igituma atagitura impu, atanga impamvu ntiyumvwa, maze niko kugira ubwoba arasindagira Gisaza, ajya mu Gisizi gutega ingwe. Agenda wenyine kuko yari incike nta kana yagiraga. Agezeyo ashaka igiti cy'amaboko aragishinga, akigonze kiramunanira, apfa kujenje karataha. Bukeye aza gusura umutego we, ahageze asanga ingwe yaguyemo ariko irawujyana, kuko utari ukomeye watezwe n'umunyantege nke. Ibwami bongeye kumutumaho basanga nanone nta ruhu rw'ingwe afite, bamukubitiza akabwana, arongera aragerageza nanone ngo itware umutego, niko kwigira inama yo kubwiza kuri umwami. Niko kugenda ageze ibwami akoma yombi ati: "Nyagasani, ndatega zivamo, nateze ingwe ku ngoma ya Somutara nkiri muto, aratanga ndasigara, none dore ndi umusaza kandi w'incike, nta ntege nkigira, na bene wacu banze kumfasha, gerageza gutega ingwe zikavamo, umutego zikawujyana." Ndatega zivamo. Iyi kipe nayo ifitanye isano n'ibwami, iyo urebye neza usanga irimo gutega zikavamo, imishinga yayo irimo irajyana n'umutego. Kugira ngo nuko habaye ikibazo cy'ikirere, ubundi twari twateganyije yuko tubereka abana b'abasore 30 twatoranyije bari muri Nyanza Football Academy, twabashakiye abatoza babiri bahembwa n'ibyangombwa byo kugira ngo bakore imyitozo biga umupira. Turateganya rero yuko iyo ekipe izagira n'abarumuna babo 30 bandi, tukagira ibyiciro bitatu: abari munsi y'imyaka 17, abari munsi y'imyaka 20, n'abarimu n'ikipe nkuru. Guherejo rero bazaba bakora imyitozo na mbere y'abakuru babo, bakomeze ku buryo duhamya neza yuko umwaka utaha tutazaburamo abakinnyi 3, 4, 5 bashobora kuzamuka
yemwe binashobotse bakaba ari baba na benshi kurenza abo ngaho. Aho ni muri Nzeri 2012 Rayon Sports kuri ubwo yari Nyanza aho yatangije icyerekezo gishya inzozi zari nziza ku bakunzi ba Rayon. Nyuma ya Ferwafa na APR FC yari igiye gutangiza Academy kare bugira abana 60 ikazajya ikorana n'amashuri ya Ruhago yo hanze y'u Rwagasabo. Cyari igitekerezo cyiza cyashimwe na benshi gusa byarangiye ageze nka yamenyo ya ruguru. Reka tuvaho tujye tariki ya 30/5/2014 ikipe ya Rayon Sports yatangije igikorwa cyo gutanga amakarita y'abanyamuryango mu ngeri zitandukanye. Cyari igikorwa bafatanyaga na sosiyete ya Ruhago Sport Promoters aho basinyaye amasezerano y'ubufatanye. Iki gikorwa cyari bugere mu gihugu hirya no hino aho abanyamuryango b'ikipe bashoboraga kugura amakarita yo mu byiciro 4 mu rwego rwo gutera inkunga ikipe yabo hamwe no kubona izindi nyungu zirenze kuyagura gusa. Nkaha ikarita y'amafaranga make yagombaga kugura 1,000 mu gihe hari andi makarita y'ibihumbi 5, 50,000 n'ibihumbi 100. Hejuru y'ibi buri karita yagombaga kuba iriho tombora aho umunyamahirwe yashoboraga kwegukana ibihembo bitandukanye mu gihe aguze ikarita y'umunyamuryango bwa Rayon Sports. Kuri gahunda uwari bugura ikarita y'igihumbi yashoboraga gutombora ibikoresho byo mu rugo dekoderi amafaranga y'ishuri n'ibindi. Ikarita y'ibihumbi 5 yashoboraga guhesha umunyamahirwe gutombora flat screen moto kujyana n'ikipe igiye gukina mu ntara ikakwishyurira hamwe n'ibindi. Mu gihe amakarita yo mu 50,000 yatangaga amahirwe yo guherekeza ikipe igiye gukina hanze y'u Rwanda. Hejuru y'ibi uwagura ikarita yo mu 50,000 yagombaga kujya yinjira mu mikino ya Rayon Sports yose yakiriye ku buntu muri VIP ya mbere hamwe n'iya kabiri. Kuri gahunda aya masezerano yagombaga kumara imyaka 5 aho Rayon Sports yari buzagifata 60% yabonetse naho Ruhago Sports yatangije igafata 40%. Iyo Ruhago Sports niyo yagombaga kwishyura abakozi hamwe n'ibikoresho bazakoresha. Wayiyoboraga Hagenimana Filimo yari yavuze ko bumva ko mu Rwanda bazahabona abafana ba Rayon Sports bagera kuri 5,000,000. Ibyo bigenze gutyo byari bivuze ko ikipe yagombaga kwinjiza byibura 1,800,000 mu mwaka umwe biturutse mu bufana. 1,800,000 z'amafaranga y'u Rwanda mu mwaka umwe niyo yari ateganyijwe. Aya masezerano ariko ndetse n'uyu mushinga ntago byarenze umutaru kuko byarangiye mbere yo gutangira. Nyuma yo gusoza mbere yo gutangira k'umushinga w'amakarita y'abanyamuryango ba Rayon Sports ikipe yazanye undi mushinga wo kubarura abafana ariko kifashisha abajyanama b'ubuzima bari mu midugudu. Iki gikorwa cyo cyatangiye tariki ya 6/5/2014 biteganyijwe ko kizasozwa nyuma y'umwaka. Kuri ubwo cyakorwaga na Rayon Sports yifatanyije na Rwanda Promoters Company. Aba bavuga ko bagitangiye mu rwego rwo kumenya neza umubare w'abafana b'ikipe ya Rayon Sports. Chuti Olivier wayoboraga Rwanda Promoters Company yavugaga ko biteye urujijo cyane kuko usanga abantu benshi bavuga umubare w'abafana ba Rayon Sports bamwe ugasanga bavuga ngo nabafana 4,000,000 abandi 5. Iki kibazo rero uyi kampani yari ije kugikemura kuko yifuzaga kugera kuri buri mudugudu ibarura buri mufana wa Rayon Sports ariko bakazifashisha abajyanama b'ubuzima. Yagize ati ubundi muri buri mudugudu habamo abajyanama b'ubuzima 3 ariko twe tuzakorana n'umwe kugira ngo abandi nabo bakomeze akazi kabo ku buryo ntacyo bizabangamira. Bahereye mu karere ka Ruhango bajya no mu turere 3 dutandukanye. Abemeraga ko ari abafana ba Rayon Sports banatangaga gahunda yo kwishyura umusanzu wa buri kwezi. Aha ngo nibura buri munyamuryango yagombaga kujya atanga amafaranga 100 kandi nabwo akabikora ku bushake bwe akazajya akatwa ku mayinite azajya akoresha muri telefone ye agashyirwa kuri konti ya Rayon Sports. Umuyobozi wa Rwanda Promoters yavugaga ko uburyo buzatuma ikipe koko gitungwa n'abafana bayo kuko nibura bizeraga ko bazajya binjiza amafaranga asaga 1,400,000 zivuye mu bafana kandi ngo buri munyamuryango akazajya ahabwa uburenganzira bwo kumenya uko amafaranga yatanze yakoreshejwe. Uretse uburyo bwo kubarura abafana ba Rayon Sports hifashishijwe abajyanama b'ubuzima banateganyaga gushyiraho uburyo umuntu ashobora kwibaruza nk'umufana akoresheje telefoni igendanwa. Byatangiriye mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango, Kamonyi, Nyanza na Muhanga bakomereza mu turere twa Nyaruguru, Nyamagabe, Huye na Gisagara. Mu gihe kuri ubwo abakunzi b'ikipe bumvaga ko ari bumwe mu buryo bwo gufasha ikipe yabo kuzihaza mu bushobozi. Tariki ya 6/5/2015 nibwo ubuyobozi bw'umuryango wa Rayon Sports bwashyize hanze itangazo rihagarika amasezerano bari bafitanye na Rwanda Sport Promoters.
nkuko bigaragara mu baro bandikiye Rwanda Sport Promoters ndetse ko pigahabwa police y'igihugu hamwe n'urwego rushinzwe iperereza. Ubuyobozi bw'umuryango bwatangaje ko aba batigeze bubahiriza amasezerano bagiranye ndetse bakaba barakomeje gukora mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Imyaka yarakubise indi irataha, ariko mu mishinga y'igindi haje kuzuza ku isonga wa Gikondero Stadium. Uyu wari agace k'umushinga wa MK Card wazanywe n'uwari perezida wa Rayon Sport Munyakazi Sadat. MK Card umushinga wari kuzajya winjiza Rayon Sport arenga miliyoni 120 ku kwezi. Aha muri gahunda harimo kubaka stade yakira abarenga 60,000 kubera amafaranga azava muri uwo mushinga. Iyi MK Card yari kampani yitwa MK Card Sky Road Vision ya Sadat Munyakazi n'abandi. Uyu mushinga witwa MK Card wazagamo izina kari cyangwa sikarita kubera ko muri gahunda y'ubuyobozi bwa Rayon Sport harimo icyo bise Gikundiro Stadium, aho bagombaga guha buri mufana wa Rayon Sport ikarita azajya atanga mu gihe hari icyo aguze, hanyuma hakagera amafaranga ajya kuri Rayon Sport bitewe n'ingano y'ibyo yakuze. Urugero rwari rwatanzwe kuri ubwo ni uko niba mu Rwanda bizwi ko harimo imodoka y'ibihumbi 95 kandi muri zo harimo 150 bizwi ko bifana Rayon Sport, iyo bavuze ko buri wese aguze litiro 5 za esanse ku munsi, Rayon Sport baze yagombaga kubonaho miliyoni 4 za buri munsi, wakuba ku kwezi agasaga miliyoni 120. Gikundiro Stadium, stade y'amabengeza iteye ubwoba Rayon Sport yari igiye kuzana. Ubuyobozi ngo bwari bwahisemo uwo mushinga kubera ko basanze stade ikenewe mu bikorwa by'igihe kirekire bizafasha Rayon Sport kubaho yitunze, kandi n'amafaranga bakodeshaga stade ya Kigali akaba ari menshi, kandi hari byinshi yagakoze mu guteza imbere Gikundiro. 60,000 niyo bagombaga kuza muri stade, ndetse hari gahunda ko bakongerwa. Aha bari kuba bafite stade nziza kurusha Stamford Bridge ya Chelsea cyangwa se City of Manchester Stadium ya Manchester City. Ya tumaze gusinya amasezerano rero hagati ya MK Sky Vision, Mogas Petrol Station n'amasezerano agamije y'imikoranire naho abafana ba Rayon Sport bazajya bagana sitasiyo za Mogas bagakonsoma, abari bitwaje kati ya MK Card bamara gukonsoma bagatanga ya karitiye bagashyiraho bonasi ibyo bakonsomye, izo bonasi zikajya kuri Rayon Sport. Ni igikorwa rero tubona yuko kizafasha Rayon Sport gutera imbere kikazayiha amafaranga azajya yifasha kubaho, ariko ku rundi ruhande na Mogas Petrol Station igacuruza n'abareyo, cyane ko abareyo ari bo benshi mu Rwanda gucuruza n'abantu benshi. Ni amasezerano yari ateye gutyo azafasha impande zose, nta win-win situation. Umushinga wa Gikundiro Stadium aya mafaranga twavugaga azajya aboneka twasanze nta kindi yazakora. Rayon Sport imaze kugera kuri byinshi, ariko aka kanya twifuzaga yuko habaho kubaka stade yacu nka Gikundiro Stadium, mu stade abareyo bazicaramo neza izabifite imyanya 34 kandi ikazaba amafaranga abantu bazagenda begeranya avuye muri za bonasi zinyuranye. Ni umushinga ufite igihe kingana iki kubaka stade? Iyi stade duteganya yuko izubakwa mu gihe cy'imyaka 5, ariko tukegeranya amafaranga mu gihe cy'imyaka 2, ni ukuvuga ni byibura ni imyaka 7 iriya stade tukaba tuyigeramo. Uko mwatangiye na Mogas, hari ibindi bikorwa muteganya gucuruzamo? Turaza kugirana abapartenari benshi ndetse kuri uyu mugoroba abandi turi businyane bitwa Sky Lunch na ni restaurant bar cyashyira ku simenti yifuza gukorana cyane n'abareyo. Aka kanya rero nayo uyu munsi cyangwa ejo ushobora nayo gusinyana ndetse n'abandi benshi tuzakorana, amarestaurant, utubari, inganda, abacuruzi banyuranye bashaka gucuruza bazajya batwegera kugira ngo dukorane nabo. Ibyaje kuba kuri uwo mushinga byabara Sadate na Munyakazi. Komite nshya ya Rayon Sport nayo ntabwo yatanye n'imishinga, aho ku ikubitiro habanjeho kubara abakunzi b'iyi kipe. Uyu maze gukorwa ubugirwa kenshi watangiye tariki 26 Gashyantare 2021. Ubuyobozi bushya bwa Rayon Sport bwatangije umushinga wo kubarura abakunzi bayo hifashishijwe ikoranabuhanga, hagamijwe kumenya umubare waba ifite mu gihugu hose, aho kwiyandikisha bitwara amafaranga 300. Bitangizwa abahagarariye abayobozi ba Fan Club, abakinnyi, abafana, abafatanyabikorwa hamwe n'abanyamakuru bari muri iki gikorwa
cyari kigamije gutuma ikipe imenya umubare w'abakunzi bayo mu gihugu hose. Iyi gahunda nshya abiyandikisha ngo bagombaga kubikora hifashishijwe telefoni ngendanwa, aho uyandikisha kana kanyeri 172 akadirishya. Kwiyandikisha bikamutwara amafaranga 300. Umukunzi wa Rayon Sports uyandikishije agombaga guhabwa nimero imuranga izajya imufasha kubona amakuru y'ikipe, amatangazo hamwe n'ibindi ku buryo bimworoheye. Iki gikorwa cyakozwe ngo cyari icyiciro cya mbere cyo kwandika, kikaba kiri abakunzi ba Rayon Sports bari mu Rwanda. Mu gihe mu minsi iri imbere hagombaga gutangizwa icyiciro cya kabiri cyo kireba abakunzi b'ikipe bayifana baba mu mahanga. Abakurikirana hafi ikipe idahagaze neza mu bukungu bahamyaga ko iyi gahunda izatanga umusaruro, dore ko imbaraga z'abafana benshi ifite arizo zakunze no kuyigoboka mu bihe bikomeye. Gusa biri hehe nyuma y'amezi 5 byabaraja wa Yesu Fidel. Uyu wa Yesu Jean Fidel tariki 19 Nyakanga 2021 yasinyiye amasezerano y'ubufatanye n'ubuyobozi bwa Raja Casablanca. Babicishe ku rukuta rwabo rwa Twitter, Rayon Sport yashyize hanze ifoto igaragaza ubuyobozi w'ikipe hamwe n'uwa Raja Rashid Andalusi bafashe imyambaro y'amakipe yombi nk'ikimenyetso cyerekana ko impande zombi zigiye mu masezerano y'imikoranire. Byahise bijya hanze ko aya makipe asinyaye amasezerano y'imyaka 5. Ubufatanye bukaba burimo ko Raja Casablanca izajya itiza abakinnyi Rayon Sport ikanayifasha mu bikorwa remezo, hakaza no gukorera umwiherero muri Maroc, kongera imbaraga mu buvuzi, kuzamura impano ku ngimbi z'ikipe yaboneye izuba i Nyanza no kujya zikina imikino ya gishuti harimo ibijyanye n'ikoranabuhanga hamwe n'ibindi. Ku isonga bivuga ko Rayon Sport yasabye Raja Casablanca kwiyubakira complex sportif. Iyi ngo igomba kuba irimo ibibuga bibiri by'umupira w'amaguru, ikibuga cyiza cya basketball, ibibuga bibiri bya tennis hamwe n'ibindi bikorwa remezo bitandukanye. Ubwize impande zombi zari zimaze gushyira umukono ku masezerano y'imyaka 5, abayobozi bagaragaje ko banyuzwe no kwinjira mu bufatanye kandi bizeye ko buzatanga umusaruro. Uwayezu Jean Fidel uyobora Rayon Sport yagize ati, twishimiye kwinjira muri ubu bufatanye n'ikipe y'ikinyejana Raja Casablanca kandi twizeye umusaruro mwiza muri uko gufatanya. Ubufatanye ni indi ntambwe nziza ku ikipe yacu ikomeje gukura no gutera imbere, n'amahirwe kandi ubufatanye buzatanga umusaruro mwiza. Yunze mati, twizeye tudashidikanya ko ubufatanye abakinnyi bakuru n'ab'ingimbi b'impande zombi bazagungukiramo. Ce que vous dites, en gros, si je résume bien, c'est que aha ndumva biteye amatsiko, bivuze ko niba mbivuze neza muvuze ko hejuru muri za leta hari ibyakozwe, hanyuma mwe nka Rayon Sport na Raja mukabikurikira. Nashakaga kubaza Jean Fidel ku bijyanye n'ubu bufatanye byaje gute, ni iki Rayon Sport izabyungukiramo, wabitubwira? Comment c'est venu? Quel bénéfice va en tirer votre club? Pouvez nous détailler un petit peu de tout ça? Merci beaucoup. Après avoir été élu à la tête du comité exécutif de Rayon Sport, moi et mon comité, il fallait nous asseoir et penser. Murakoze cyane. Nyuma yo gutorwa nka perezida wa Rayon Sport, njye na komite yanjye twaricaye dutekereza kuri ejo hazaza h'ikipe, uko ikipe yabaho mu myaka iri imbere. Mbega nk'uko babivuga mu Cyongereza, we have to think big. Rero mu byo twatekerejeho harimo gukorana n'andi makipe, aho rero twahise dutekereza kuri Raja, aho byatworoheye kubera nyine ubwo bufatanye u Rwanda rwari rwarasinyanye n'ubwami bwa Maroc. Bityo rero twavuze ko dukwiye gushaka ubufatanye. Rayon Sport nk'ikipe ikunzwe mu Rwanda au Maroc, en se basant sur ces accords qui ont été signés entre nos deux, entre le Rwanda et le Maroc, le royaume du Maroc. Alors, nous nous sommes dit, il faut chercher des partenariats. Rayon Sport, en tant qu'une équipe populaire qui est aimée au Rwanda et ailleurs, oui, totalise 80% des amateurs de football. Donc, vous comprenez. Alors, il fallait chercher. Yego, ifanwa na 80% by'abakunzi baruhago mu Rwanda.
rero byari ngombwa gushaka ufatanye n'andi makipe aho twasabye Raja hanyuma bahita badusubiza neza aya masezerano rero azadufasha mu byiciro bibiri Rayon Sports ishobora kuba pepiniere ya Raja kuko hari impano iwacu hakaba n'impano hano muri Maroc uko guhana hana impano bizafasha impande zombi za academy zacu kuko zikora cyane zizajya zinahana hana inzobera nabyo ni ingenzi kuri twe hanyuma hari n'ibindi tuzahana hana mbega hari ibyo dukeneye kugira ngo Rayon Sports ibe ikipe ya business hari aho tugeze hari ibyo tuzakuramo kandi nicyo cyerekezo dufite nk'ubuyobozi bwa Rayon Sports nyoboye hakaba kandi nibijyanye n'imiyoborere y'amakipe ndetse no kacungwa kandi ibyo nabyo bigeze kure turabyishimira c'est très important pour nous et puis il y a échange quand même nous avons besoin de pour que Rayon Sports pense à faire du football le business très important. Alors ils sont en avance. On peut en tirer quelque chose. Et c'est notre vision en tant que comité dont je suis président. Et puis il y a aussi la gestion et la gouvernance des clubs. Quand même, ils sont en avance. On apprécie. Uyu wari undi mushinga usanga iyindi yazimiye ese haba hari icyizere ko uyubyiwe uruzacamo ibyo bizaba ruzabo hari mu myaka iri imbere niba koroni dusize turi bazima